شيتا ماجيك. Muhamagaye by'umwihariko kuko kuri uyu munsi nk'uko mubyumvishije yagize isabukuru. Munyemerere twese twongere tumuririmbira aka kantu tumubwire ngo Happy birthday to Magic. Thank you.
neza ikaze mu muri ya 33 sibyo mugiye gutambirwa n'itorero rya ayeje inyamibwa abanyarwanda bari buhungiro abanyarwanda babaye hanze cyane bagakumbura iwabo iyo ndirimbo yari yabo ariko none aho inkotanyi zatubereye umubyeyi zaradutabaye sibyo imyaka 33 tumaze niyo gushimira inkotanyi cyane niyo mpamvu mbatuye ino ndirimbo ya kabiri igira ati iyo ni inkuru ababibasha bamfasha gukoma amashyi ababasha gucinya akadiho mumfashe mutaramane n'inyamibwa cyane
ryacu ntibyadukabirwa twembi dore ko n'ubundi hano atari iwanyu koko se Thank you.
Okay.
Oh.
Thank you.
inyamwe kurangaza gusaba izindi nyuma mu ministeri bateri ntambwe bigira hano ku rubyiniro maze tuboneraho gushimira mwe mwese mwafashe umugoroba ukawuhanira inyamibwa ngo zizihize iyi nkuru ya 30 ngira ngo mwabashije kubona ko tutabaye twenyine muri mugoroba twagira amahirwe yo kubana na nyakubahwa perezida wa repubulika ndetse na madamu tuboneraho kumushimira cyane turashimira inzego zose za leta zabashije kuboneka hano ndagira ngo natwe tuhuze ibiganza nabo tubashimire dushimire bivuye ku mutima abateye inkunga iki gitaramo by'umwihariko umuterankunga wacu mukuru RNIT tuhuze mwambaye ku kuboko ufite telefone agerageza kuri scan ni uburyo bwiza bwo gutangira kwizigama ukinjira muri ubwo buryo bwiza budufasha gutera imbere no kugera ku ntego z'ubukire RNT turabashimiye cyane turashimira Horizon Express baduteye inkunga bikomeye cyane turashimira Sanlam turashimira RBA yabaye hano ku makamera meza ku mashusho meza mwabonye turashimira ITC nayo duteye inkunga turashimira MRT banyarwanda banyarwandakazi itorero inyamibwa rigira aho rivuka rigira aho rikomoka kugira ngo inkuru ya 30 ifitanye isano n'amateka y'inyamibwa abazi umuryango wa ARG bazi imvune imvano n'ivuka ry'itorero inyamibwa ndumva amashyi adahagije gushimira ARG kunyemerera tugaha ikaze umuyobozi mukuru akaba ku rwego rw'igihugu umuyobozi mukuru wa ARG ndagira ngo tumwakire duhuze ibiganza maze agire ijambo atugezaho mu rwego rwo gushima umuntu wese wabaye hano kugira ngo iyi nkuru ya 30 ikunde ibarwe umugoroba uhabwe ikaze nyakubahwa muraho neza abanyacyubahiro batandukanye muri hano bafatanya ibikorwa bacu abanyarwanda abanyarwandakazi mwitabiriye iki gitaramo cy'inkuru ya 30 mwongeye kwirirwa turabashimiye cyane uruhare rwanyu muza kwifatanya natwe muri iki gitaramo inkuru ya 30 inkuru ya 30 ni igitaramo cyateguwe na ARG binyujije mu itorero ryayo inyamibwa za ARG akaba ari igitaramo kigamije kwishimira ibyo u Rwanda rwagezeho muri uru rugendo rw'imyaka 30 ishize kandi ni igitaramo kigamije nanone kudufasha gukomeza gushimira cyane inkotanyi zafashe iya mbere zigatera intambwe nziza zikaza kubohora igihugu ndetse zigahagarika jenoside yakorerwaga abatutsi muri iki gitaramo rero ni umwanya mwiza tubonye wo gushimira cyane nyakubahwa perezida wa repubulika kugira ngo mwabibonye ko yaje no kwifatanya natwe tumuha amashyi menshi cyane we wafashe iya mbere wari urangaje imbere ingabo zabohoye igihugu ndetse zigahagarika jenoside ni umwanya mwiza kandi wo kumushimira aho agejeje u Rwanda aho agejeje atuyobora ubuyobozi bwiza aho tugeze twubaka igihugu aturangaje imbere munyemerere ni ukuri tumushimire intambwe iyi nkuru ya 30 rero nk'uko mwabibonye yari igizwe n'imbyino ndetse n'indirimbo
bikomeza kuvuga urwo rugendo rwose rugendo rwo kuva abanyarwanda mbere bakiri umwe nyuma yaho abavuye ishyanga bakaza bakaducamo ibice ariko akabamo bamwe ndetse boherezwa ishyanga bakajya mu mahanga nyuma bakaza gufata umwanya bakabangurika tugaruke mu rwatubyaye tubohora igihugu tubohora abanyarwanda ndetse bakaza no guhagarika jenoside mwabibonye muri iyi nkuru kandi mu buryo bw'imbyino n'indirimbo baje uburyo baje gutahuka uburyo baje kubaka u Rwanda ndetse tukaba dufite igihugu tubona uyu munsi ibyo rero byose iyo nibyo byari bikubiye muri iyi nkuru ya 30 banyakubahwa muri hano muri iki gitaramo ni umwanya mwiza wo kongera kwibutsa nk'urubyiruko ndetse n'abanyarwanda muri rusange uruhare rwacu mu gukomeza gusigasira ibyagezweho ndetse tunarushaho kubyagura dushingiye ku cyerekezo intore izirusha intambwe yaduhaye aricyo 2025 natwe nka ejo turi bamwe mu bahuye cyangwa se navuga turi bamwe mu musaruro wavuye muri bya bise bya ya maraso za ntwari zamennye za ntwari zitanze zikaza kubohora jenoside ndetse kubohora u Rwanda ndetse zigahagarika jenoside yakorerwaga abatutsi ari nayo mpamvu nyuma yaho tutaheranwe muri rwa rugendo rw'ubudaheranwa rwacu twavuze ngo reka twiyunge twishyire hamwe dushaka uburyo tudaheranwa n'aya mateka nibwo twatangije itorero inyamibwa za RG akaba arizo murimo mureba ahangaha inyamibwa za RG zatangiye muri 1998 akaba ari itorero ryatangiye ari uburyo bwo kugira ngo dususuruke uburyo bwo kugira ngo twivane mu bwigunge uburyo bwo kugira ngo twubake ubudaheranwa ariko byakomeje kugenda rikura ngira ngo murabona yuko rimaze kugera ku rugero rushimishije aho ribasha gukora igitaramo rigasusurutsa abanyarwanda bose uyu munsi mwabonye ko arena twari twayujuje mu mateka ngira ngo nibwo bwa mbere bibaye muhamagaye by'umwihariko kuko kuri uyu munsi nk'uko mubyumvishije yagize isabukuru munyemerere twese twongere tumuririmbire aka kantu tumubwire ngo happy birthday ariko turagushimira cyane uruhare rukomeye wagize muri iyi nkuru ya 30 mu gutegura kino gitaramo kuko ndabizi byarakuvunnye wabirariye amajoro uko biteguye mu buryo butandukanye rero nta chairperson nk'umuyobozi w'iri torero turagushimiye by'umwihariko na ARG turagushimiye banyacyubahiro babyeyi banyamuryango banyarwanda nagira ngo mbabwire ko iki gitaramo cyari kiduteranyirije hano uyu mwanya wari uduteranyirije hano igitaramo kigeze ku musozo dushimira cyane mwe mwese mwakitabiriye ariko cyane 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 inyamibwa turabashimiye mwebwe mwaraye amajoro mwebwe mwitanze mwebwe mwadususurukije turabashimiye cyane mwarakoze rero igitaramo kigeze ku musozo mugende murare aharyana mujyane n'Imana murakoze murakarama
Mr. Magic.